oya umukobwa utarashakwa agomba yo cyambara bitewe n'iki n'umuco wa rya kanisa arimo hari amakanisa amadini amwe abujije kugenda abakobwa kugenda kwinjira mu kanisa buzira igitambara bene abo bakwiriye kucambara nyine ariko ahandi twebwe ko dufata abakobwa dufata umukobwa utarashaka ukiri mutoya yambara igitambara atacyambara ntacyo bivuze akwiriye kwambara neza gusa akambara ikanzu ry'icyo ku kirenge yashaka akifubika urupande rumwe rwa nyina cyangwa rw'iwe bamuguriye akagenda akaza ku ikanisa akambara ikirato uko yambaye n'urukweto rwiza rufunze cyangwa se naziriya bari mu kwambara uburyo bw'umupapa nta kibazo umukobwa yambaraga neza akambara kito urya ni umwari ni umugeni nushaka adafite isuse dafite gushidikanya. Ikaze nshuti bakunzi ba Deliverance TV, nkuko mubibona turi kumwe n'abasaza bagiye kutuganiriza ku muco wa Kinyamurenge cyangwa se kuri byinshi mutazi ku muco wa Kinyamurenge. Ni abasaza dusanze mu ntara y'Uburasirazuba mu karere ka Gatsibo. Ni abasaza babiri b'Abanyamurenge bagiye kutuganiriza ese umuco wa Kinyamurenge niki kizira mu muco wa Kinyamurenge cyangwa se niki kidakorwa mu muco wa Kinyamurenge. Reka dutangire batwibwira turahera kuri Muzehe wambaye sapo y'umukara. Muzehe turagira ngo twibwire, uratwibwira ubwira abantu badukurikiye utubwire uwo uriwe. Jewe yego nitwa Lazaro Ngenganye ndi umusita umushirira data ni mugeyo w'amakoma yego makoma ruhuma rwa gafirira tukaba bashirira soko ngaye nawe twibwira twumve. Nzewe ndo mudahurwa data yitwaga Rugabura wa Ruhigira n'uwa Rwananga Rwananga n'uwa Muyenzi. Amazina yanje nitwa Fabiano Rujibwe Ruhigira nyine. Yego murakoze cyane. Nanje uri hano nitwa Nshizirungu Steven, ndi umupfurika kaba umwishwa w'abasinzira b'ababwari. Iwacu twari dutuye mu Minembwe. So tujye kuganira soko, tujye kuganira ku bibiri bimwe bijanye n'umuco wa Kinyamurenge. Ese mu Banyamurenge niki cyaziraga mu myaka ya kera ku Banyamurenge? Haziraga inka. Habaga inka zizira, habaga inka z'amaziri, reka mvuge zikamwobwa n'abandi. Zikamwobwa n'abenezo. Imba arizo mwabo uyu mugabo abandi basita ntibazinywa ziramwobwa n'abo mwamugeyo gusa. Kandi nuzi ngo yo muri twe akitwa ngo ni umuse wacu uwo wazinywaga. Yego mu muco wa Kinyamurenge izo nka zaraziraga ntizanywobwaga n'umuntu uturuka hirya no hino. Zanywaga yanzu gusa cyangwa se ya famiye nibo bazinywaga amata yazo. Uwundi wahandi wazinyoye ntizigira icyo ziba bamwitaga ngo ni umuse wazo. Umuse wazo. Yego murakoze cyane. Soko ese mu muco wa Kinyamurenge ni ibihe bintu bitakorwaga mu myaka ya kera? Ibintu bitakorwaga twashingiranwaga n'abanyamoko. Kera twazaga dushingirana n'abanyamoko, twazaga dushingirana Umunyamurenge na Kanyamurenge, Umunyamurenge na Kanyamurenge, ariko ntitwazaga dushingira abapfurero, ahubwo n'abapfurero rubirubi, ariko abandi banyamoko ntitwazaga tubashingira. Kandi kera nyine abagabo barifura, abantu bari bahari barifura, tibazaga bandabana ntibabeshaga ntibibaga ntibacuraguraga haba no kuroga kwari gukeya ntibarogaga no kuroga kwari bukeya none ni bukeya. Ariko izo bintu ntibabigiraga barifura kandi bari inyangamugayo. Bazaga bakunda kugenza imigenzo nyine ya Gihanga yahanzwe kuri basogokuruza imigenzo ya Gihanga yo gushingirana.
imigenzo yo kugenderezanya twashingirana nawe ukajyana umukobwa wawe wa mukobwa wanjye akagenda akamubwira ngo umaye ugende nugaba uzoganze kandi nugaya uzagaruke nawe nkakubwira we manyana yaje ugende wa mugabo we ndagushingiye uri imfura nkanje nugaya uzagarure uzashishire uzashire mu gahukambo urumva tukamusebye umwana wanjye nashika kibe iwawe we nimbaza yiba tukamusebye uriya mwana wa nakaza yiba bakamubwira ngo ugende mama we ugende nugaba uzoganze kandi nugaye uzogaruke mwana wanje nawe wowe sebukwe umusabye kakubwira ngo ugende nugaya uzagarure kandi uzashishire uzashire mu gahukambo uzashire mu gahukambo cyangwa se uzashire mu ngasiri mu isanduka uzoshira ahantu uzamufatira ibanga tuvuge yego uzamufatira ibanga tukamusebye murakoze cyane soko murakoze cyane hanyuma hari ikibazo nza nibaza kubera iki abanyamurenge imirara yombi itazishaka imirare bahuje itazishaka no kubera iki kubera kuko abari amaraso amwe ashobora kubyara abana b'ibiragi amaraso amwe babyara umwana w'ikirage umwana utavuga batabyara utavuga bakabyara umwana udakomeye cyangwa se bakabyara umwana w'ikiburabwenge akenshi babyara umwana utavuga n'utagira ubwenge bwuzuye hanyuma nk'ubu ngubu shatse umwana wa mubyara wanje ese abo bantu bombi babyara abana buzuye cyangwa ariko hirya atari muri wose cyane ibibyara bimuga ni ugushaka umwana wa muyomba njyewe nkamujyana ari mubyara wanjye mama ari mushiki wa data bukwe ibyo bintu baza bama babyara bimuga mama kandi ni amahirwe kuvuga ngo mubyara abana babe bazima bose bitewe n'uko guko kubera relation iba yegeranye cyane aba ari amaraso amwe ni mwene nyina abari kurya bari mwene nyina abari amaraso amwe n'abantu bakomoka hamwe ni amaraso amwe kuvuga ngo amaraso amwe ahure abyara umuntu wujuje byose amakondisiyo umwana wa nyogosenga uvukana naso nyogosenga uvukana naso tukamushake nubwo yaba ari mwiza tukamushake uzoshaka umwana mubyara wawe wohira ntago biba byemewe kubashaka biba byemewe mubikora mwebwe abubu ariko bitemewe twebwe n'abapadiri baza twebwe abakera ntabwo twabikoraga kuko bari basa n'ababiretse cyane kandi nanone baza gusanga mushiki wa nyogosenge afite abageni beza ariko iso akanga kubashaka akavuga ngo yareka gushaka bariya kandi badafite umuco mubi badafite inengo aho babonana ntayo ariko kubera ko ari amaraso kandi niba akamarangiza ijambo ry'ikwiki kuzobyara ibimuga cyangwa se ibiragi akaba ariko gutuma babikora ubundi kandi kera iso yazaga kubwira ngo ndagushingira umwana wa naka imba ari umwana wa nyokorome kera ntiwashoboraga kwanga kubera kumvira twashoboraga kwanga noneho abantu baza kubisobanukirwa nuko abashakanye marume ari musaza wa mama baza kubisobanukirwa yuko abantu baza babyara ibimuga kubera amaraso amwe ariko ubu ngubu umwana asigaye agenda akazana yazana umunyintu yazana umutwa nuko icyo baguhaye nicyo wakiye bari mu kujana abishwa babo kizira twebwe cyaziraga n'umwishwa hari umuhungu umwe wabatuganye yamyajyana mwishwa wabo umwuzukuru wa Semandwa umuhungu wa Ntarumanga urumva nawe umuntu ajana amwishwa wawe umwana wa mushiki wawe Imana yamugiriye neza ngo ni murindwa sekunze murindwa afite abana b'abahungu 7 n'abakobwa 3
kuri baba mwishwa kuri mwishwa wiwe uwoga ni amahirwe cyane abantu bararushanya amahirwe umwana azatangaza abantu bose ni amahirwe cyane kuvuga ngo byara abana bari kandi akimukoye bigeze kumubuza bati genda wewe ntushaka kuriya mwana ni mwishwa wawe ati naramukunze nuwo nzojyana uko Imana izavuga niko bizaba Imana imwemerera nuwo nguwo gusa naho abandi bazama babyara ibifu none soko ibintu byo kubombora byaje gute ibintu byo kubombora byazanywe n'abafurero aho umufurero azagenda mu vyara wani cyane abatwa bataza bakwa akamago mwana wa Moizo tugende tubomboke akamubombora ngo bityo n'abapfurero nyine bakabigira ngo bityo abahungu b'abanyamurenge ngo bazitegereze none hakabugira ubukene kera bazagushisa ugakwa wamara gukwa ugatebusa mugakoshanya mwamara ukoshanya nabonye umugabo umwe ahakoshanya yabonye 8 w'inka ariko abura inka ikimasa cyo kubaga bana yatekereza inka bafite yuko azikwa yatekereza nizisigaye agasanga ntazo agakwa yamara gukwa akabombora cyangwa akabagenda akabombora bamara bwabuka bakamumukwera nuko kubombora kwazanywe n'ubukene hari kubombora ubundi muco muco wazanywe n'ikindi takindi usibye kubomboka kwazanywe n'ubukene ariko ukirukanka byenduka bufite inka 5 kwasoba uko bakakugihoma inka 8 wakundanye n'umukobwa umukobwa nawe yagukunze umukobwa akamavuga ati nushaka kugira inkimwe turajana yagukunze uri umuhungu nawe ukavuga uti jewe nanje nagukunze izo mfite zazi gukwa zose zenda ufite gazi 5 kwasoba uko baravuga ngo urashitse 10 cyangwa se 8 wamara kugira gutyo ukikuza ukabuzana wamara kumubombora wamushikije gakera mukuzaga kumujana ntiwamujanya hayariranga ngo avuze nduru bamutabara ni wewe gusa nawe mwafatanye mu rutoki muragiye abavyeyi baza kwiterezo bagasanga umwana yafite kandi cyari kizira kuza gukiza umwari mu nzu yamaze gushika kibyabagaho ariko ubu nyine bisigaye biba bakagenda bakamukiza mu nzu bakamumenesha inkinga umukobwa bamuvanaga mu rugo yapfushije umugabo wiwe nibyo byari itegeko ariko umukobwa ntabwo boje kumwaka umugabo ariho kibyabaga bajaje umuntu wagiye agatora umugore akamukunda bagashorerana bakinjira mu rugo rwabo bamara gushika mu bikari byabo ngo nawe uraje muri umuvyeyi wiwe mugiye kumunyaga ibyo nk'ibyabaga ariko ubu nyine bisigaye biba bico gituma ikinyamurenge cy'ubu cyahindutse kimaze guhinduka kimwe n'abanyamoko kubombora uko kwatangije kuzanywe n'ubukene n'abakobwa bagira inama bageze inama umukobwa umwe ngo w'abanyakarama witwa Nyirakarojo umukobwa wa mwuzukuru wa Misugi umukobwa wa Nani wageze iyo nama arayikoresha aravuga ngo abakobwa bazi babomboka abakobwa ntibagasere gusimba amayezi y'inka ngo hatashye umugeni ati abakobwa mwifukure mushira isoni kubomboka bamwe bavuga ngo babanze bashira isoni ngo babanze bakure sedeke ngo rumaso ngo sedeke ive ku maso niko kuri mu kubona naha mu maviri umukobwa ari mu kwambara ubusa barimo kwambara akajipo kagera aha ukaresa nta soni bakigira bino koti ryanje ni rirerire kagarukira ahangaha uritegereza urababona hano bino koti ryanje ni rirerire ugasanga ni ibintu byagize urekereze kandi k'umukobwa umaze gufungura amabere utekereza yuko ushaka akinjira mu ikanisa harimo se na sekuru na banyina na banyirarume tukira aho ngaho ese mubona ivyo bintu biterwa niki biterwa no gushira isoni
biterwa no kutubaha biterwa no gushira isoni no kutubaha. Ariya mapataro bambara nicyo asobanuye? Icyo asobanura bisobanuye iki? Asobanuye ngo uburinganire. Noneho kera abakobwa ntibasomaga, abakobwa b'ubu barasomye urabizi. Aho kera kuri ba Muringana na ba Runyambo na ba Gisaro nta mukobwa wasoma. Icyo bikora Mukagisaro Timina yatashe ari umunyamasomo. N'undi mukobwa nazaga numva ngo ni Nyirarukundo Imbaruwa Mwungura wo mu Bashoza. Nabo bari bakeya kandi mwana Nyirarukundo yashaje adashatswe ndagira ngo. Noneho abakobwa baribwira ngo ubwo basomye nabo bagira uburinganire, umukobwa areshye n'umuhungu. Umuhungu ntashya arusha umukobwa, ndetse umukobwa niwe ufite akamaro ku babyeyi biwe. Aza bakwerwa inka zikabakamirwa bakamwambika kandi akabatungisha. Kera bazaga bacunda, bagiye gucunda bagasingiza abakobwa ngo umukobwa ni Rwongera ngo yongeye inka mu zindi. Abakobwa bamaze gusoma baravuga ngo reka bambare ipataro kw'abahungu barambara. Ariko ntashya ni hahandi n'iza soni baracyaziteye abantu, baziteye ababyeyi. Ariko nta kindi baciye ipataro. Umukobwa arambara ipataro ukamubona uko akozwe kose kandi afite ihuzu, kandi bikarutwa na rya kanzu riva ahangaha rigashyika ahangaha. Abakobwa b'ubu babaye ingeto, kandi abakobwa b'ubu iri iwacu akaba mu nzu imwe na se na nyina, ariko akanga uzara akabyarira aho ngaho. Abenshi baza gufatira inda ku masomo iyo bagiye gusoma, bakibwira ngo ni uburinganire, ngo bahawe uburenganzira bwo gusoma, nabo ngo barabatuwe. Ariko nibwo bukoroni bubi. Abakobwa babyaye kera batarasoma, ubu ngubu ababyaye ubu ngubu barabamiritse n'ikijana ku 20. Abakobwa nuko nguko nicyo baciye inama, ariko si ubundi bwiza bw'inama. Iyo abana zambaraga bakazambara nyine zitagase, bakazambara yazaseruka ari ukagira ngo ni umukobwa, ukagira ni umuhungu, ariko ubundi azayama yambara kakamuboha ukamusanga ahangaha. Ndabafite bunzukuru banje babiri buriya Gisabo. Ejo umwe niho yagiye ku masomo, yari yaje ngo yahanutse kuri moto akubita umutwe hasi, ngo aza gusaba imiti hano ku bitaro. Yarahageze nk'iminsi 3, niho ukanyagwa uze wambara akangaka kagera ahangaha, wambara kanani kagera n'akabutura n'akajipo kagera ahangaha, tugasubire kwa ngo iki akamanda. kandi uwo munyabwa azogeraga hayo, nubwo azoja mu nzu utazoza ategekwa n'umugabo. Niba ari ukonsuzugara ko nizekurwa ngo iki muvuze gute soko ngo zanambara ngo ngaho ganone ngo byihorere ngo genda ngurire amahuzu, yaba mfite ishyaka ugenda ngurira amahuzu, ngo ibi noneho byihorere. Urabona ntambaye se ntuka akama kurusha ururimi, ntukaze wambara ibi ngibi imbere ya so na nyoko ngo ndambare. Akabaho abyambara amara kwambara akazana agasapo kase bera kakina agakubita hano akanduru, agasapo gafite akabere. Akabere bene kakandi kiga. Urumva ko hari ibintu bari mu gukora, nta bintu n'ukuri nta kigero. Akambara isapo ya se none uva kubwira gituma wambaye abakobwa. None uyu musaza ko aravuga, jewe nzi yuko si uburinganire bwatumye bambara ariya mapataro. Si uburinganire, ahubwo babitangije bisa naho kuvuga ngo baza bambara ihuzu zibeyuka zisa zibakojeje nk'isoni, ariko abariho barusha kwambara busa, bakambara uduce tw'utujipo, bakambara uduce tw'udukanzu, barirukanka bazana amapataro bayiboheraho, basa n'abambaye gusa.
kugira ngo barebwe n'abahungu babifuza. Twabireba tukabona nizo tekerezo zabo. Umukobwa yamagaragara urari mu gusonesha turibaya nako udukanzu tugacira hano urumva ahana agasengere kakafata ukazubona amabere hano ibere aho rimerera rikaboneka agahishimoko ry'ibere gusa ariko ahandi yambaye ubusa ibitugu biri gutyo. Ese mubona biterwa n'iki? Biterwa no kubura isoni. Barazihambye ntibabeshye barazihambye no biterwa no kubura isoni kandi si ugusirimuka gusirimuka no sirimuka nkambara neza kandi bikagaragara kambarana ndetse ihuza igera umusirimu aza yambara ihuza isa neza aho imukwiriye bariya baja ku ikanisa bambaye amakanju imigongo igaragara igasigara ityo bariya bo mubavuga wiki? Tubavuga kimwe n'ababana bambara ubusa kimwe n'abarindi nabo n'isoni zashize uko suko bambaye neza ngo bambaye ikanzu dika ku kirenge ariko basize ibitugu gutya. Aho umunyamurengekazi ufite umuco nuba wambaye gute? Nuwambaye igitambara ahera ku mutwe akambara igitambara neza akagifunga akambara ibara ryiwe. N'abakobwa se bagomba kwambara ibitambara? Oya, umukobwa utarashakwa agomba yoshambara bitewe n'iki n'umuco wa rya kanisa arimo. Hari amakanisa amadini amwe abujije kugenda abakobwa kugenda kwinjira mu kanisa buzira igitambara. Bene abo bakwiriye kucambara nyine. Ariko ahandi twebwe ko dufata abakobwa dufata umukobwa utarashaka ukiri mutoya yambara igitambara atacambara ntacyo bivuze. Akwiriye kwambara neza gusa akambara ikanzu ryika ku kirenge yashaka akifubika urupande rumwe rwa nyina cyangwa rwiwe bamuguriye akagenda akaza ku ikanisa akambara ikirato uko yambaye n'urukweto rwiza rufunze cyangwa se naziriya bari mu kwambara uburyo bw'umupapa nta kibazo. Umukobwa yambaraga neza akambara kika urya n'umwari n'umugeni nushaka dafite isuse dafite gushidikanya kamushingira umwana wanje mpavuga ngo umwana wa naka aza yambarane aza yifashe kifura yifashe nk'umwari wa kera watobora amatwi kabamaraya bamayije. Yes guys murumva ko batobora amatwi umwana w'umunyamurenga agatobora ugutwi bakaboha umusatsi nk'umubembe kamaraya. Buri mu gusanga abagore umugore sapfunwa ufite abana uhaza gushingira yabosha umusatsi ariko arawujana akamanjira mu kanisa witorero imbere y'abantu agahaguruka akaririmba akaja kuri rutara akabyina akavuga ngo arashaka je bazatangira kubyina muri je bakankoma kama bacira urubanza akavuga ngo hari ijambo riba muri Bibiliya rivuga ngo umugore kwinjira mu rusengero umugore apana umukobwa umugore winjira mu rusengero buzira kwambara igitambara ngo abakojeje umutwe w'isoni umugore ngo kandi ngo ntagahaguruke gusenga Imana atambaye igitambara bari mu guhaguruka bagasenga kabareba gacece kera nkabacira urubanza mu mutima. Soko turi aho ngaho hano gani mu mushasha nyine hano ni mu mushasha kandi ibintu birahinduka no kuvuga ngo umugore wiriya ruguru n'umugore wa hano muri umushasha wo kigiye baratandukanye. So rero nkahita nibaza ngewe umugore w'ino w'umunyamushasha n'uwiriya ruguru ntibabahuje yes ntibabahuje imico yego bano barino bakurikije umuco w'amarayo niko tubifata abasaza twebwe tubifata kuko bafashe umuco w'abamaraya uko bagenza bakabona nicyo kizungu. Urumva bazi ngo ikizungu ni uko utambara igitambara ikizungu ni uko utambara ihuzu imukwiriye akagaragaza ubwambure bw'umubiri wiwe. Iyo umubiri utambaye uba wambukiwe kandi umubiri ugenewe kwambara ihuzi gukwiriye ikagupfuka hose
hari ahantu hakwiriye kwambara hari n'ahatakwiriye kwambara tuza mu maso hari uza wambara mu maso ufuka amaso aho tukwiriye kwambara mu maso atari idenete haba n'idenete kurya nayo yashiriweho kugira ngo biterwa no guhuma cyangwa se kugira ngo ubone kurusha uko wari uhabona ariko mu maso ntiyagenewe kwambara aho ijosi urumva uzubona abantu bazabambara ijosi nanone rigasigaraho tu ntiwo kwamupfuka ijosi ngo ugeze ihuzu hano aho ijosi rifatanira n'umutwe wari wabona urya umuntu wovuga ngo yambaye ate ariko mu itorero cyangwa hariho hose uzamuvuga ngo yambaye biterwa n'imbeho cyangwa bitewe no kurwara ariko kuvuga ngo aho hantu hazahambara buke mu maso no mu ijosi aho ibikonjo bambara amaga bitewe n'imbeho cyangwa bitewe no kwayakora imirimo adakeneye gufatisha intoki ziwe ivyo nivyo bintu bitaza byambara buri gihe byambara buke ariko hakaba hatambara mu maso n'abarya bumva bapfuka mu maso abari aba bandi bashaka kugira ngo biyoberanye yes murakoze cyane murumva ko hano turi kumwe n'abasaza abasaza bafite intararibonye mu kumenya amateka y'umuco wa Kinyamurenge reka mbaze sokuru hano hepfo soko kubera iki umukazana adashobora gusangira na sebukwe na nyirabukwe kubera ko umukazana adashobora gusangira na sebukwe kamukagisabo mutosangira na nyirabukwe mwembi ko muri batatu ngo murire ku isahani imwe no kubera iki kirazira gituma tudasangira na mwana na mukazana wanje n'umwana wanje kandi azanita papa n'umwana wanje abe n'umugore na nyirabukwe ntituzadusangira abagore bakera bo hambere ga ntawusangira n'umugabo uriya mukazana wanje ntidukwiye gusangira n'umuco kavukire kandi n'umugenzo kavukire kuvuga ngo yitereka ahangaha tereke ameza atore naje ntore si byiza ndabashimiye mwakoze kubana natwe kandi mwatuganirije neza ndizera ko n'abadukurikiye nabo banyuzwe n'ikiganiro tugiranye channel ni ya yindi ni The Rain TV